maze duherekeze neza kamera wacu umusezero w'umucubahiro ari mu gihe kigomba kugera tukabona ibisubizo mu bibazo twibaza. Turi mu gihugu kigendera ku mategeko, bavuga ko ashobora kuvuga ko ari hejuru y'amategeko. Ibyo byose umuntu yarishwe, yewe n'abamwishe barazwi. Aha rero ndagira ngo nshimire Abanyarwanda, kominote y'Abanyarwanda n'inshuti z'Abanyarwanda kuba barahagurutse kugira ngo ukuri kumenyekane, ukuri kurupfurwe. Habaye mobilisation ikomeye kandi n'ubundi tugomba kuyikomeza. Byiza, ni ngombwa ko dufata umwanya tugasezera mu cyubahiro uko bikwiye Erickson. Ni umuntu urabereye cyane w'umutera muri Canada mu kazi. Navuga ko ahantu henshi maze gakunda n'Abanyarwanda, nta na rimwe avuga niba muri aka gace n'izi provinsi ebyiri Quebec na Ontario, nta na rimwe navuga ntabonye Erickson Kabera. Kandi ukabona ko ahari ahari wese, cyangwa hari umuhungu yabivuze ahe
akenshi yabaga ari master of ceremony. Akenshi wabonaga ari mu bateguye icyo gikorwa, akabona ko yakigize iki. Kandi ngira ngo kuba turi hano turi benshi muri ubu buryo icyerekana ko ubuzima bwa Erickson Kabera twese twatugizeho. In fact, twese bwatugezeho. Abagira ngo ndabashimire, bashimire cyane kuba mwaje muri benshi kugira ngo dufatanye kumuherekeza, ariko cyane cyane kwizihiza ubuzima bwe. Birumvikana ko imyaka 43 n'imyaka mike cyane nibwo yari ageze igihe cyo kubaho, ariko nanone mu Gifaransa niho bavuga ngo uzambiene la valeur na tampon documentaire. Umuntu ahereye ku buhamya bwatanzwe n'ubundi buza gutangwa, Erickson muri imyaka 43 yari amaze yakoze byinshi cyane, yageze kuri byinshi cyane, yafashije benshi cyane. Nabyo byavuzwe uburyo yitanga yitangira abandi. Guserebura ubuzima bwe rero bakwiye no kudusigira isomo, cyane cyane abakiri bato, kumenya ko turiho ubwacu ariko tugomba kubaho no kubw'abandi. Kumenya agaciro k'umuryango, mwabyumvise mu buhamya bw'abana be, uwo bashakanye, ababyeyi, inshuti n'abandi bari bazakomeza gutanga ubuhamya. Ikigaragara nuko Erickson yabaye ubuzima bwe aho abikoreramo n'abandi benshi yagiye bafasha mu buryo butandukanye. Mu gusoza rero, hari ibibazo byinshi twese twibaza. Ababishoboye turakora uko dushoboye ngo tubibaze abashobora kubisubiza. Twese tugomba gukomeza gufatanya, tubanze duherekeze neza Kabera wacu, tumusezereho mu cyubahiro, ariko igihe kigomba kugera tukabona ibisubizo ku bibazo twibaza. Yendera ku mategeko, nta muntu wavuga ko ashobora kuvuga ko ari hejuru y'amategeko. Ibyo byose umuntu yarishwe, yewe n'abamwishe barazwi, nubwo tutazi amazina yabo ariko barazwi. Rero kugira ngo icyo dusaba twese ni uko bikumenyekana wacu, n'ubundi ntabwo ari bugaruke ariko nimura tumenye uko byagenze. Ndagira ngo mbizeze ko nta masaje tuzakomeza gufatanya n'abayobozi ba kominote kugira ngo duharanire ko ubutabera buboneka koko. Kugira ngo dusoze nongera kwifuriza umuryango wa Erickson Kabera ndetse n'umuryango w'Abanyarwanda muri rusange, kuko birumvikana ko Erickson urupfu rwe rudusigiye rusize icyuho gikomeye, ariko nidukomeza gufatanya tugashyira hamwe icyo cyuho tuzabasha kugisiba. Abagira ngo rero dukomeze dushyire hamwe, dukomeze dushyigikire umuryango asize, ababyeyi be, abana be, abavandimwe. Twongere tunashimire ababyeyi ubutumwa bwiza dukomeza bamaze kutuba, nabo tubifurize gukomera
ukomeze ufate mu mugongo umuryango ukurebekere ahandi kugira ngo abazashobora kumwerekeza kugera mu Rwanda turabifuriza kuzagira urugendo rwiza tuzaba turi kumwe nawo mu bitekerezo mu masengesho ku mutima nibagerayo bazakutangirize n'abandi banyarwanda aho bari aho mu Rwanda kugira ngo uko byavuzwe kabiri yasize abana bato birumvikana ko n'umuryango w'abanyarwanda dusabwa kuzakomeza kubaba hafi abanongeye rero kubashimira umuco mwiza wa kinyarwanda bakomeje kugaragaza wo gutabarana nubwo turi mu Rwanda rw'ino biragaragara ko umuco mwiza wo gushyigikirana gutabarana twawugumanye ndagira ngo rero basabe tuzawukomeze kandi tunakomeze dushyigikire uyu muryango murakoze